Aha. Alo? We. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Yewe, ikaze ku murongo wa MTN, murimo muravuganira Iradukunda Clarisse. Nande? Iradukunda Clarisse, akaba ari umukozi wa MTN service na Nyarutarama uguhamagaye. Turimo turavugana nande? Muri MTN baba bafite nimero z'umuntu, baba bafite n'amazina simukadi yanditseho. Birebe muri sisitemu, urabibona amazina yanjye. Ariko iyo tuguhamagaye uba ugomba kutwibwira, natwe tuba tukwibwiye. Reba muri sisiteme zawe urebe amazina. Ntabwo tuba tuguhamagaye tuyobewe izina ryawe, uba ugomba None se kubanza urambaza kutwibwira. iki? Urambaza iki amazina y'ikigo ufite? Ntuza ufite sisiteme, urabaza iki amazina? Konti yanyu turayihagaritse, ndumva. Hagarika komba, urahagarika wowe ufite urabaye mabya yaso. Muzatugana kuri center tubafashe. Oya, genda, va muri ayo, genda. Wangegera. Alo. Alo. Gakwe, uzi koga? Oya sha, izina ry'Imana, Gakwege, ntago nzi koga. Sha, urutwa n'imbwa kuko zo ziba zizi koga. None se Kevi, wowe uzi koga? Cyane, njye koga ndabizi. None se ubwo utaniye he n'imbwa koko? Wari uzi ko iyo uri mu kazi ufite n'imbwa ari byo bita imbwa? Kora like man, kora like, namfollowinga, nanjye ndagufollowinga. Alo? Alo. Ariko Gakwe. Yes. Nabonye uriya musheri wawe ari umuturage we. Hanyuma se wowe uri leta? Alo. Alo. Bebe, ndagukunda cyane. Urinde ko nakumenye? Ni Yohani. Igice cya kangahe? Wowe Joriji, ndamba abantu birirwa bambwira ngo ninjye koga, ngo amazi ngo ni meza, ngo amazi ngo ntabwo yica. Ubwo murabona ndinjije? Ese niba amazi atica, abantu bo ku bwa Nowa bishwe n'ikivuguto, ni inshyushyu, ni mukaru, ni iki? Mumbwire guys, mumbwire. Alo? Oui, alo. Chéri, wangurije 10,000? Vuga cyane, vuga cyane, ntabwo ndi kukumva neza. Ndi kukubwira wangurije 10,000. Ubu ntagira ngo nijye urimo kubyikoresha ra? Ongera umbwire yewe, ongera umbwire chéri. Nakubwiraga ngo wabaye ungurije 10,000 koko. Ongera umbwire, ndabona udukoni twa réseau twongeye tugarutseho. Ntabwo nakumvaga neza. Ako chéri, ubwo ntabwo uri kunyumva koko? Wa musaza ngo kanseri yamuhitanye. Banza nawe ari byo urimo kwikoresha. Si uko se? Yewe, niyitahire n'ubundi yari ashaje. Gakwege wanjye, umeze ute se? Meze neza, wowe se umeze ute kibasumba? Nanjye meze neza, Gakwe. Ariko chéri wanjye Kevi, izina ry'Imana, nashaka kuzakugurira moto. Chéri, waba ukoze cyane pe. Oya, nako moto ni iz'abagabo sha, nta mugore watwaye moto. Umva mbese, ariko uzi ko icyo umugabo yakora nanjye nagikora? Umva yewe, kwiyemera! Ubu wowe ikintu umugabo yakora wagikora? Cyane. Urugero nkawe se ni iki wakora njye nakora? Ubu se ko nagutera inda wayintera? Uwo byashoboka ko wampa nimero yawe? Ndayiguha, zana. Ishyiremo hano, ngende ndaza kuguhamagara. Urampamagara? Eh. None ko wambwiye ngo urampamagara nyuma y'iminota 30, ko utampamagaye? Nari ngiye kuguhamagara. Ngaho mpamagara. Muhamagare kandi turi kumwe. Mpamagara. Kabaye kandi kuriya turi kumwe, ahubwo twaganira kandi kuko turi kumwe. Mpamagara, ndavuze ngo mpamagara. Si ukukwaka nimero, uze kuguhamagara koko. Mpamagara, gira bwangu kandi. Alo? Alo. Umeze ute? Meze neza. Nanjye meze neza. Okay, sawa noneho. Kuko ibyo utambaje se ko nariye? Alo? Alo. Wariye? Nariye, meze neza. Nimba wariye noneho sawa. Kutansezeye se? Turashize none. Kutansezeye? Umusezere kandi turi kumwe. Sezera. God have mercy upon us. Halo. Oui. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Byabaye. Turaza kongera guhura. Turagiye. No. Nshimiyimana ikijumba cyaramunize, ayiwe, bazana amazi basanga cyamuhotoye. I don't want peace. Ugende ubwire so. I want problems always. Maze tugacezereze. Bakoze iperereza basanga ni ikirabyo, ni iki, basanga ni igipfumu cyamuhaye nyina. Nk'uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Reba kazaza we, amakuru si iminsi myinshi. Nuko uri kw'Imana, nawe nari mbakumbuye, ariko mumbabarire, nari maze iminsi ndi kubanga, ndi kumangamanga, ndi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Bon, nari ndi mu bintu byinshi byinshi cyane. Hanyuma nikoreye videwo ijyanye na wa mupfumu wigize umupfumu ubwanwa budashokoye. Nari ndi kwigendera kuri YouTube, mba mbonye iyi videwo muri kureba. Noneho ndavuga se uriya ntabwo ni njyewe na ndebye neza nsanga ninde, nsanga ni njyewe bamennye amazuru. Ngira amatsiko, ndavuga nti ubwo ngize amatsiko kankande kuri videwo ngire gute nyirebe. Akadata ikora yagira ngo ntabona kanabyo niki, kankande kuri videwo ngire gute kanyirebe. Mbangize amatsiko mbanyikanzeho ryagira ntabwo ntakimara. Mbangize amatsiko mbankanze kuri iriya videwo, maze kuyikandaho ikiganiro cyose ndakireba. Noneho ikintu kinzanye, mumbaze ngo ikintu kinzanye ni igiki, mubanza muvuge ngo asobane wa tahala. Mbere na mbere, mbere yuko dutangira, ubu ikintu kinzanye ni ukugira ngo maji cyangwa se ibintu byose irangira ngo yakoze ngo ni umupfumu, nanjye ndi kugira ngiye kugira ngo irute ngiye kubikora. Ubu tuvugana ari ugufata amazi akayashyira mu kintu akazababwira ngo manuka, ngiye kubikora. Ari ugufata ikintu akagica ukabona wagira ntiyagiciye kigasubirana, ndabikora. Mbere yuko nkomeza mubanze murebe aka kavideo. Ngo he ari kuzuminga ubusa busa akurura ibintu bitari no mu kiganza akabishyiramo, abeshya Abanyarwanda ngo amafaranga ari mu ntoki. Uriya ni ikizi. Reka ejo uzarebe nzakwereka, niwumva atakiri kuvuga uzaze unshake nkubwire impamvu. Ma wangurishiriza cya kibanza wari kuzama mwikinira ikijyabarezi ko ndi kubona cyayarekuyera cyayatanze. Nuko umuhungu ati: "Mukundwa, ngaho fora impano nakuzaniye kandi itangizwa na imi." Umukobwa ati: "Ni imishenete." Umuhungu atoya wakishe, ongera ugerageze. Umukobwa ati: "Ni imikanzu." Umuhungu ati: "Reka da." Umukobwa ati: "Ni imimodoka." Umuhungu ati: "Wabijambije." Umukobwa ati: "Mpa andi mahirwe bwa nyuma." Amaze kuyahabwa ati: "Ni imisaha." Umuhungu araseka ati: "Reka reka, wabiyobewe, nguhaye andi mahirwe." Umukobwa ati: "Ni imikweto cyangwa imikapu." Umuhungu ati: "Uri kubyica, reka mbikubwire, ni imineke nakuzaniye." Mwaramutse gakwe. Twaramutse neza. Inka y'iwacu yabyaye. Ni byiza, numva mwaniyongereye. Umukobwa yatwaye inda itateguwe. Ese abimenye ararakara, amutegeka kujya kumwereka uwayimuteye. Baragenda bamugeraho, ariko umusaza yakunje isura bihambaye. Umusaza ati: "Niko sha, ni weho wantereye umwana inda?" Umusore ati: "Ni nge muzehe, ariko reka mbanze nanakuzimanire." Umusaza ati: "Kazimanirwa n'abazimu, nta soni?" Umuhungu abamuciye mu ijambo ati: "Tuza musaza, inda sinayihakanye, ni nge wayimuteye. Nabyara umuhungu nzaguha coaster 2 na miliyoni 5, zizakubera igishoro mu bucuruzi, kuko umukobwa wawe yambwiye ko kuri banki bakwimye inguzanyo. Rero reka guhangayika, ikitabuze hano ni amafaranga. Nabyara umukobwa, kuko nkeneye agakobwa cyane, bwo nzaguha supermarket, rya duka guriro rinini, nguhe ikibanza kiri mu Bugesera n'isambu nini iri Rwamagana." Umukobwa aba yitereye hejuru ati: "Hanyuma se inda iramutse ivuyemo byagenda bite?" Umusaza ati: "Ceceka agakobwa we, nivamo azagutera indi, urazana iby'imiteto mu mafaranga." Chéri. Allô mukunzi. Chéri, ko ngize i Kigali muri gare, ko kwita ikikanshyira namba igenze. Dore mwana wata. Muri gare? Ndi muri gare nyine. Ko nari kumva urusaku n'amahoneze. Ubu se ntabwo uri kubyumva? Mbese njye urashaka ngo ngufashe iki? Nese ubu wabura icyo umfasha nka chéri wawe? Mbese i Kigali wagiye gukora iki? Ngo nagiye gukora iki, ibyo ntabwo bikureba. Ok, niba bitandeba se umamagariye iki? Nyine ndagira ngo umfashe nka chéri wanjye. Mbese ko mujya mutubwira muturabura ngo abakobwa muri ibiryo bihiye, wabigaburiye ubishaka akaguha iyo tike? Ninde wabikubwiye se? Mu babikubwiye njye ndimo? Mbangize ndavuze ntariko sha, reka nijajare nanjye wenda mpindure ikinyabiziga. Mba ndavuze nti iki ngiki reka nyitange, mba ndahinduye. Noneho ubwo mba ngize ntya, mba mfashe ikariso ya volant. Ikariki? Ikariso ya volant. Ndakakwanga. Kimwe bambika volant. Ah, okay. Urakireba kugira ngo nyine iryohe imere neza. Nayo ifite ikariso nziza ya volant, nziza cyane sha, maillot jaune nziza cyane kabisa. Ndavuga nti ikariso sinayitangana n'iyi modoka. Ndayifata, ndavuga ni nzayambika iyi yindi ije. Rero iyi yindi yaje ifite volant ifite amabuno angana atya. Baby, reka nizere ko uyu munsi niduhura uri bungurire inkoko. Ibyo nta kibazo, upfa kuba nawe urampa. Kandi ari ubwa mbere turaba duhuye. None se wowe iyo nkoko musanzwe muziranye? Nuko pasitori ari kubwiriza ati: "Inzoga ni mbi, nshoboye kubona byeri zose zo ku isi nazimena mu mugezi." Urusengero rwose hamwe ruti: "Amen." Arongera ati: "Mbonye divayi zose, arizo vin, nazimena mu mugezi." Ngo: "Amen." Arakomeza ati: "Mbonye G&B zose na wisiki zose zo ku isi nazimena mu mugezi." Abari mu rusengero bose cyane bati: "Amen." Arangije kubwiriza, umudiyakoni arahaguruka ati: "Kugira ngo dusoze icyigisho cyacu cy'uyu munsi, duhaguruke turirimbe indirimbo y'127 mu zihimbaza Imana." Aratera ati: "Tuzanywa twese ku mugezi." Urusengero rwose ruti: "Hareruya." Umugezi uzaba wamenwemo igisukika. Sakwe sakwe, soma mama arushanyuka amabuno manini. Mama ararenze wangu. Agashwingi. Gwiki waramanyuye ngo mama ararenze, arenze nyoko. Amatora ni kuri 15, kandi umuyobozi ni Kagame Paul. Muramenye, muramenye, ntihagire ababashuka. Dore bari gukangisha amafaranga kandi bari kubabesha, kuko murabizi yatugejeje kuri byinshi. Nyabuna nyabuna, inkoko niyo ngoma, muramenye. Aha. Allô? We. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Yewe, ikaze ku murongo wa MTN, murimo muravuga Iradukunda Clarisse. Nande? Iradukunda Clarisse, akaba ari umukozi wa MTN service na Nyarutarama uguhamagaye. Turimo turavugana nande? Muri MTN baba bafite nimero z'umuntu, baba bafite n'amazina simukadi yanditseho. Birebe muri sisitemu urabibona amazina yanjye. Ariko iyo tuguhamagaye ugomba kutwibwira, natwe tuba tukwibwiye. Reba muri sisiteme zawe urebe amazina. Ntabwo tuba tuguhamagaye tuyobewe izina ryawe, uba ugomba None se kubanza urambaza kutwibwira. iki? Urambaza iki amazina y'iki, ko ufite ntuza, ufite sisiteme, urabaza iki amazina? Konti yanyu turayihagaritse, ndumva. Hagarika komba, urahagarika wowe ufite urabaye mabya yaso. Muzatugana kuri center tubafashe. Oya, mva muri ayo, genda. Wangegera. Allo. Allo. Gakwe, uzi koga? Oya sha, izina ry'Imana Gakwege, ntabwo nzi koga. Sha, urutwa n'imbwa kuko zo ziba zizi koga. None se Kevi, wowe uzi koga? Cyane, njye koga ndabizi. None se ubwo utaniye he n'imbwa koko? Wari uzi ko iyo uri mu kazi ufite n'imbwa ari byo bita imbwa? Kora like man, kora like unamfollowinga, nanjye ndagufollowinga. Allo. Allo. Ariko Gakwe. Yes. Nabonye uriya musheri wawe ari umuturage we. Hanyuma se wowe uri leta? Wibuke gukora subscribe niba wakunze ino video, kandi like, turi kumwe.